Saba bahungu batandatu. Kutavuga ati papa wawe ko papa we none umuntu simuze. Nawe iyo wirebye mu kamera wano ubona usa na papa wawe. Kubera ko ntamuzi nyine cyo kibazo. Ariko wenda nta wamenya hari giye wenda za nzamubona ha. Rero kumva ahubwo wambera papa. Rwose nanjye ndabyemeje kubera papa wawe. Urakoze cyane. Ubwo nanjye mbonye papa uyu munsi. Imana ikurinda kurwazwa n'umurozi wagize gute wakuroze. Kuko uyu muntu wakuroze nakurwaza ntabwo uzakira. Imana rero abadukurikiye ibarinde kurwazwa n'uwabaroze. Ubundi rukayahamaga gute? Nta muntu ushobora kumenya ngo rukayahamaga gute. Sibyo ko tumusoma. Ni uko umusoma bisanzwe. Ariko nanone usomye ibitabo bye bahita bakubwira uko rukageze gute yahamaga. Kandi batubwira ko ruka ari we muntu w'umunyabwenge. Wakoze. Ako namenye nshaka kujana. Siribi Studio ni igisubizo cyawe. Bahanzi, baririmbyi, namwe makorali mwifuza gukoresha indirimbo zanyu muri studio, ni mugane Siribi Studio. Tubakorere neza audio na video. Wifuza gukora live recording cyangwa semi live, tugane tubigufashemo. Wowe ufite ubukwe ukaba ukeneye abagufatira amashusho n'amafoto yabyo neza, ntugire impungenge. Gana Siribi Studio. Ibiciro byacu ntabwo bikanganye. Dukora mu mujyi wa Musanze ndetse no mu mujyi wa Gisoro muri Uganda. Akarusho kandi ku baririmbyi ushaka gukora indirimbo eshatu wongezwe ya kane ku buntu. Ukeneye ibindi bisobanuro hamagara 0788 9781 4. Siribi Studio ni igisubizo cyawe. Yes, ni by'agace kece gakomeye kudite mano kuri Gone Arc TV amahimana akomeze kubana namwe. Njyewe nitwa David nk'ibisanzwe ndabasuje anonce mwamuhirereye mwaba muri mu Rwanda cyangwa hanze y'u Rwanda mwumve ko mbasuje kanamabwira ko mbakunda cyane vive ku mutima ntabakunda cyane vive ku mutima sinagarukana n'umuvandimwe wacu Mutimana Jean Claude guturuka mu Burera. Jean Claude umeze ute? No, mese neza ndashima Imana. Ibanye natwe, ibanye natwe, turakomeye, dusa neza. Shara sa neza byo. Eh mwera mise nakubwira ati wabaye akayobe. Ubu ngo waje warengejeho. David meze neza. Ndashima Imana burya iyo mu rugari bazima. Bariye. Madamu n'abana. Batarwaye. Hanjye mu tufite abana bangahe? Ufite abana bane. Babahungu. Mugisha. Mugisha ukomeye. Ukomeye. Asigaye babiri. Asigaye babiri. Akabahungu batandatu. Cyangwa batatu. Oya. Tubwire impamvu ushaka kubyara abana batandatu. Nshaka abana b'abahungu batandatu. Kuja yongeye gushaka undi mugore. Na mama usigaye inaha mu Rwanda nawe ashaka undi mugabo. Ariko kuri nje nawe nta wundi wahabonetse. Mama rero aho yaje gushakira nanone abyara abakobwa babiri. Noneho abyaye abakobwa babiri nanone aza kugira ibyago nangwa se amahirwe makeya uwo mugabo nawe aza kwitaba Imana. Ubwo rero nsanga nje ngomba kugira abahungu benshi kuko mama nta wundi muntu ageze gute afite. Ubwo rero nsaba abahungu batandatu. Kutavuga ati papa wawe ko papa we none umuntu simuze. Ntago usanzwe umuntu. Ntago muzi. Ntago muzi kuva 94 ntago muzi. Ubwo rero urumva ko ntago namuvuga kuko ntigeze ngira gute ntigeze murebaho. Ubwo rero mba nshaka kugira ngo abahungu banjye batandatu rero bagomba kunura uruhande gaturamo hagati. Hasigaye nanje nkabona umuryango. Papa wese amakuru ufite nuko yitabye Imana cyane. Nta makuru ahagije. Amakuru ahagije nuko ntabwo twese tumushingura. Ko kuva ico gihe sinigeze mukubitaho amaso kandi ntabwo we na mama babonaniye. Ndi we navuga ngo bari bahuriye mu busambanyi nanga mu buraya barasanganye. Bashingiranwe. Ubundi papa aho utuye niho yari atuye. Aho niho kwa mama we. Aho niho ngiye. Kuvuga ngo na mama we ntago baza amakuru ye. Na mama we ntawe. No papa wiwe. Na papa we ntawe. N'abavukanye be. Abavukanye be baba barahari aribo ba data wacu. Nabo ntabaza amakuru. Nabo nta makuru ye bafite. Niyo mpamvu. Usibye no kumumenya no kwifata. Nta nubwo muzi no kwifata. Nta gafoto na kamwe bigeze basigarana. Ntako. Nta foto. Bashobora kuba banayafite ariko birashoboka kubera ko ndibuka ko nigeze numva ko bafite amafoto ariko ntibigeze igira amahirwe yo kumureba. Na nubwo ubu ndabitekerezaga ariko bafite amafoto banze kuyakwereka ku bushake bwabo. Banze kuyanyereka nta namenye impamvu yabo. Aka nta gatuneke no kuzitinda. Ubwo izo ntitwabwira turazitinda hano.
ariko mfite umuhungu cyane dusa iyo murebye mfite mureba mu papa nkamureba mu muhungu wanje nkamureba mu rumuna wanje nkamureba mu mukuru wanje kanamuberase nawe iyo wirebye mu kamera wano ubona usa na papa wawe kubera ko ntamuzi nyine cyo kibazo ariko wenda nta wamenya hari giye wenda za nzamubona hari I'm going to go to the house. Asubira mu modoka aragenda kuva ico gihe kuva ico gihe yari afite akazi kuva ico gihe bamamagaye mu kazi ubwo agenda rako tiyagaruka kuva ico gihe ubwo rero kumva ahubwo wambera papa rwose nanjye ndabyemeje kubera papa wawe urakoze cyane ubwo nanjye mbonye papa uyu munsi ukivamuga ati dadi uyu munsi mbonye dadi mani guha umugisha cyane none se sibyo oya nibyo nanjye nkeneye nagize ngo urapinze ngo wenda ngo basi ngo ndushe imyaka ngo urapinze oya ntabwo nagupinze ariko hari n'undi nawe wavuga ati reka mbere dadi wa mutimana yaba ageze neza akagihamagara dadi ni ukuri kuva mu bwana bwanjye sindahamagaraho dadi sinamukubitaho n'amaso ngombo kwita amaso no David mama ngo David ndimo kumureba ngo nasaba ko ndamutegereje noneho na nyogokuru byara data nawe ntago munsi ubwo nasaba ko urubyara data nanone twabanye gato nawe agenda mureba ko nasigaranye nawe umugore wakimara kugenda nsi na data ntawe na mama amaze kwishakira handi sigarana nande nasoko kuru soko kuru nawe rero 2003 nawe aragenda tsigara mu nzu ngenyene kuva 2003 nabaye mu nzu ngenyene kugeza 2009 2009 uzanye umugore nzanye umugore shaba nawe ashatse kera mu nazanye umugore cya Davi nazanye umugore 2009 kandi mu zana myaka twa dufite tutayivuga tetire na amateka maremare yego yego meze ite se mutu bo meze neza arashimye imana kandi ndatekereza ko hamwe nanjye n'Imana tubanye neza nta kibazo mutu abantu benshi bamaze iminsi bakonyandikira kujya ku musaraba twari twabitangaje nge nari ne tukubwira ngo abantu ngo bazandike muri comment ndetse bonace no mubikare batwandikire yego tukubwira ko dufite urugendo rwo kuzajya ku musaraba nchoka ntabwo turemeza umunsi uyu na muti nawe twa turi kumwe ku musaraba numva nzajyana na Line yego na mutuye yego tukajya he ku musaraba no kuvuga ngo ku musaraba ni ngombwa twabwiye abantu ko tuzajyayo kandi njye abantu baranyandikiye ari benshi no muri comment abantu bagiye bandikamo comment bandika muri comment bari benshi cyane cyane David nibyo nabye abantu bagiranyandikiye cyane abantu bansaba kubajyana bamwe narabajyanye hariho n'abandi wenda biteguye kuza nkabajyana rero kujya ku musaraba ni ngombwa kuko abantu bashaka kujyayo abantu bashaka kujyayo hariho n'umuntu wari wambaje ikibazo ngo none ngo nanjye mu bantu ba stera irangi ngo nanjye naboneka mugakorera uwo mugisha ati numvishe mvuga ko mwahotera irangi ati nanjye uwo mugisha nawe ukorera tuba ndumva nta David ndumva ntaje dutangira kubatangariza ko baza tukagenda ahubwo ni umunsi twe twabaha gusa uwumva yaza tukagenda akaza udafite uko ahagera twebwe turiteguye ko adutuma tukajyayo tukamugirayo ibyifuzo bye tukabishikiriza aho tugomba kubishyira tukazamura isengesho tukamusengera kandi niteguye nashidikanya ko hari abasubijwe ku bw'ikiganiro twakoze hari abaduhamagaye turabasengera ibintu bigenda neza rero ndatekereza nashidikanya ko uwaba afite gahunda y'uko yaza akahagera ntabwo bivunye ku musaraba yaza tukamuyobora akahagera udashoboye kuhagera yadutuma twiteguye kuhamugerera urakoze cyane rero ubwo turaza kubipanga next week ni ukuvuga ngo nta kibazo njye numvaga ku giti cyanjye twabipanga vuba tukajyayo kuko abantu bose bashaka kugira ngo tujyeyo abandi bashaka bati muzajyaho ryari muzatumenyeshe hamwe n'abagaye ntimuzakurikirana ikiganiro nari nababwiye ko ubundi abenshi bazi ko bari bazi ko ikiganiro kirahaca ku wa kabiri nangwa ku wa gatatu kibamenyesha umunsi ubwo rero ndumva ko uyu munsi turi butahe turi busoza ikiganiro tubahaye umunsi imunsi turabaye umunsi cyangwa se baraza kutwandika muri comment baraza kutwandika inbox baraza kutwandika reka tubireke kuvuga gutya
turaza kubani baje batwandikira kuri inbox batubaza umunsi. Yego. Ariko bamenye ko ni mwaka cy'umweru. Ni muri cyacyo mbere kugeza ku isabato. Mwaka cy'umweru. Ubundi tukatuzajya cyo. Ndumva ariko no munsi dushaka twanaho ba. Nta. Twabaho umunsi kwa kangahe? Twabaho umunsi ariko kubera ko nubundi kuwa kabiri mfite ikipe, hari ikipe izaturuka i Kigali. Izajya cyo. Nzajya nayo. Rero umva kubera ko nge nzajya yo kuwa kabiri nubundi usanzwe. Kuko ni nzajya cyo. Ndumva ratubahaye uwo munsi nta kibazo. Uwo munsi reka tuze kuwusengera turi ko reka dusengera umunsi wo kwa kabiri twebwe tuzajyayo batwandikire ni box abandi nabo bitegure namara kwitegura bazazinduke baze tugende tuhabagerere ntacyo bitwaye ariko nanone weho utazaboneka kwa kabiri umva igisabwa no gucaye ni box cyangwa se ukaca muri comment hari mutuye cyangwa se ari ngiyewe ukandika ikifuzo cyawe nta kindi dukora usibye kucyandika ku gapapuro ari ahantu twaberetse hasigara ibyifuzo yego tukabishyiraho nibyo nibyo urukumva we atazaboneka ari buze kubyandika atwandikire ace mu gikari anyandikire nango sa kwandikire ace muri comment yandike tujya muri comment tugeze tubikuramo tukabishyira ku gapapuro ariko ibyakabaye byiza cyane kurushaho nuko burya yaca mu gikari uko ushobora guca kuri muri comment rimwe na rimwe umuntu akaba yarangara ariko urakoze cyane sinzarangara David emeka tazarangara muca mu gikari abandi bace aho urabona nizo nzira zose zishoboka n'ano atatu ni wanje ni kwa Aline ni kwa Mutuyi no muri comment yego ne izo nzira zose zashoboka tukazajya kumusura ba tukajya twa byifuzo ndatekereza abantu nge bamaze kunyandikira bageze nko muri 50 yego abantu bamaze kunyandikira 50 tubangaye wowe ari mfite kwa gatatu nararanye 41 kubera ko kuva ku gatatu ntabwo nakagiye online kubera ikibazo cya telefone ariko ubu ntabwo namenya ngo mbese bamaze kuba bangahe ariko birakunda no muri comment abanditse mu kiganiro nakoranye na Aline nabo bageze mu 30 yego kumva ko bari kugenda bariyongera rero ndamuka subiye online urumva ndamenya amakuru urumva ndashaka ngo tuzagezeho ibyifuzo nibura nka 500 oya tugomba kujyana abantu Davi tuzabajya bose babishaka kumva ko bashaka ko tujyayo bazaza tubatware abari kumva badafite imbaraga zo kuhagera harya nk'umuntu abarwaye akaba atashobora kuhagera hari umuntu ufite imitwaro nangwa se akazi nabwo birashoboka ariko nico nize nshuko nashidikanya ko iyi mpapuro zabo tuzazishitsayo tuzanabibereke David tubasengere babibone rwose ko twakoze uwo murimo murakoze kutwandikira rero icyo kintu ni ukutwandika ntushyire izina ryawe ugashyiramo icyifuzo cyawe ukavuga ati ngiye nshaka ko musengera iki nk'iki si ngombwa izina ryawe cyo kabone nange izina ryawe ushaka warimbwira ariko mu cyifuzo uzandika nta mpamvu yo kwandika ngo nitwa kanaka gutya oya uzavuga ati ngiye ndashaka ko musengera wenda urugero kubona akazi yego ni ukuvuga ngo si byiza kwandika izina amazina bazayihorere wandika ibyifuzo byawe nshobora kuzana nanone ukumva ko n'ubundi uzacamo gikari akayakwandikira nkunda amazina wayabona uwaca mu gikari akanyandikira amazina nayabona si ngombwa rero ahubwo wowe batwandikire wakoresha WhatsApp wakoresha message isanzwe kuri telefone ntacyo bitwaye ikindi mu gutanga ibyifuzo reka kino kintu tukivuge mutuye hari igihe usaba icyifuzo cy'ibiryo ugasaba icyifuzo cyo kwambara ugasaba icyifuzo cyo kubona amafaranga ya mituweli ugasaba icyifuzo cyo kugira gutya byose bikubiye mu kintu kimwe yego ni ukuvuga ngo ibyo ngibyo ni icyifuzo kimwe usabye amafaranga ya mituweli usabye amafaranga y'ibiryo ujya saba amafaranga uvuga ati ngiye ndashaka kubona amafaranga mu buzima bwanjye buhinduka ndashaka ko Imana impindurira iki ubuzima ubundi ijambo ryitwa guhindurirwa ubuzima ririmo ayo mafaranga kuko Imana ntabwo ihindura ubuzima nta mafaranga ufite mbere yuko rero Imana iguhindurira ubuzima ni uko igomba kubanza ikaguha iki amafaranga niba ufite amafaranga ushaka kubaka ariko bikaba byarakunaniye uvuga ati Imana ni nkuru inyatsi mu biganza ntabwo ari inyatsi ufite amafaranga ariko kubaka byageze gute byaranze oya ufite ubushobozi ahubwo hari imigozi igeze gute iboshe ibintu byawe kugira ngo nibigende neza urandika ngo ndashaka kugira ngo Imana imbohorere ibintu byanjye niba ufite ikibazo cyo kubyara nkeneye umwana ni urubyaro Imana imbohore inda yanjye byara mbona urubyaro Imana imuha urubyaro icyo kirakemuka navuga ngo ndasaba umwana w'umuhungu saba umuhungu na kuko urubyaro ntusaba umuhungu nese Imana yo ishobora kuvuga uti bwari gushaka umuhungu David singwe ko ufite abahungu bane umwana wa kabiri nasabye umukobwa sinamubona n'uwa gatatu kubera ko nari nangije gusaba kera ko ngomba kubona abana bangahe batandatu b'abahungu ariko bamaze kuboneka bane
babiri bari inyuma ubwo rero ntago wakwandika ngo yego ubwo rero tukena tubabwiye byifuzo ko n'umugomba kugenda mu byandika wenda niba ufite ikibazo cyo mu rugo wenda nk'umugabo akwirukangaho yego ubwo tuzavuga ngo iki no kuvuga ngo niba ubwo na amahoro makeya Imana iduhereza amahoro mu rugo rwacu iduhe kubaka iki amahoro ushobora kuba ari umugabo n'abana mutari guhuza ayo ni amahoro mu rugo itabandika ngo turi gusaba Imana amahoro mu rugo rero Imana niramuka ari umugabo uri kugukumira nabi niki byose sabira byose sabira amahoro mu rugo byose bigirute byose bikubiyemo kuburyo ngewe n'Imana niramuka cyancifuzo cyawe cyane ngo iguheme igisubizo izansanga imbirute burya wa muntu wanditse ngo akeneye amahoro hehe mu rugo burya ni umugabo we musengera iki umugabo we aho kanya dragiti ubwo urikumva ko Imana izabimaze kumpishurira ngiye mitenza kuguha amakuru Imana ageze gute yampaye urakoze cyane yego niba uri gusaba ati Imana iguhe urugo bwuzanika iki nuvuga ngo nukuba ngo mana mu rugo byo ni urugo ntacyo n'ikintu warenzaho eh nta kuvuga ngo mana ndashaka urugo ndashaka kubaka nk'abandi oya ya ubuze umusore ese hariho nabandi babagabo badafite iki abagore ese iguhuje nawe bamwanga kandi bukeneye urugo kandi ukeneye urugo ahubwo usaba urugo neza usabye umusore mwahurira ni mu rugo saba urugo rero uwo musore azaze ariko akujane mu ki mu rugo nta wasaba umusore usabye umusore zinone oya saba urugo niba uri gutegura ubuko ushakaga ngo uko Imana yabwawe ushyigikire yego nuko arika ngo mana uzabane nanjye mu kugira gute mu gushaka yego urumva abantu tubasobanukira ngo mumenye gusaba mutajya musaba nabi ugasanga ko musabye niko utekereza ngo uvuze ati Imana niwe gahunga ikagwa kawunga gusa ikahita ifunga ya nubundi yategwa kawunga rese si usabye ahubwo asaba ibyo kurya usaba ibyo kurya kavuti none Imana mfite ikibazo c'ibyo kurya ndashaka kugira ngo mpe ibyo kurya rero kubera ko maze gusaba ibiryo Imana mu ijuru nayo izahita ireba ivuga isi ndamaka kawunga simuha imboga zo kurisha kawunga none ndamuha imboga singirute ariko nubundi twanakivuzeho kare yego ugomba gusaba amafaranga ngo ibyo sije kubyihahira cyane nkabuze bose na amafaranga David ufite amafaranga bona ibyo kurya cyane rwose rero ubwo murumva tubabwiye ko ibintu bizajya bigenda kwa kangahe tuzazinduka kare kwa kabiri tukusengera uwo munsi ndaza kubaza na Aline nawe niba afite umwanya neza bohotse kwa kabiri yego tureye ko byose tuzashaka kuzagenda ibyifuzo byo Aline afite ibyo mfite ibyo mutuye Imana afite asigaye bipapuro byinshi yego niko bimeze kandi tukabisengera muri tukagira mu rugo ibisubizo byasubije cyane tukabona muri 500 twagendanye kuko ntabwo twese twasubirizwa umunsi umwe ariko muri 500 twagendanye byibuze ikindi kigano tuzakora tuzabonemo amashimwe tuzabonemo amashimwe y'abantu banditse ibyifuzo niko bimeze usibye no kuba ngo tuzarinde gukora ikiganiro ahubwo tuzarinde kuva ku musozi muri ba bantu badutumye harimo abantu bari guhita bandika muri muri cyas umuntu asa kubaze gukurikirana ryasengera reka tubihe icumweru kimwe tuzavuga ngo tuvuye ku wa kabiri kundi wa kabiri tuzana turi kubona comment nyinshi cyane abarero bati mwaradusengeye ibintu byagenze neza uburwayi bwacu bwara narakize nari mfite ikibazo c'ideni ma Yesu yaciye inzira nari mfite ikibazo mbese buri wese Yesu azagira icyagira gute icakora yego ariko ubundi nuko abantu batagimenya kwizera ubundi kwizera nicyo kintu cyambere nabonye yego abantu mbona ni kwizera ubundi wo andika icyifuzo cya wize uvuga ati ngiyewe kumusaba nimageze icyifuzo cyanjye kizakimuka arega David suko abantu baba batarasenze naho kumusaraba turi kuvuga harimo abantu basengye na harutaho ngaho ariko ntabwo ikibazo ntabwo ari uko wasenze igihe kirekire ahubwo turebe ngo ikibazo ni iki nakuye muri masengesho ko nagiye kumusaraba nakuye yiki ko nagiye ku misozi hirya no hino nakuye miki ntabwo ikibazo ari gusenga igihe kirekire sino gusenga imisozi myinshi sino gusenga ubutayu bwinshi sino guhura n'abahanuzi benshi ahubwo hura n'umuhanuzi umwe ariko wizere wizere eh naho nutizera uzahura nanje nejo wongera uhura n'undi muntu kuko iki kuko imbaraga wowe ubwawe urimo kureba ibyo urimo kureba urimo gukorerwa kakanya nta naho wabishira kubera ko Imana arishoboye byose yego kandi nako batabizi kwizana icyo kintu cyambere ubundi icyambere kwizera David iyo umuntu avuze ngo ndizeye ngewe akizera ibyabwiwe na wa muhanuzi Imana itugirire neza iyo umaze kwizera icyo kintu muhanuzi yakubwiye gerega itako kanya ntabwo ari wa muhanuzi wakigwa wakikubwiye Imana avuganye nawe aratumika rero kuko ngira kubwiye icyo Imana imbwiye icyo ngicyo ntangira akakikugezaho ugahita wizera ngo Imana nshimye Imana akica numvise acageze gute cakemutse ako kanya uhura n'Imana ari undi muntu wansekeje arambwiye ati David uri umuntu uzazi kubwira ibyiza byose abivuga mu izina ry'Imana kabone nubwo yazaba ariko kumamuka byiza kandi Imana ngiye kubikora yego bizaba none David
Bibiliya yaravuze ngo ibyo bavuze byose mu izina ryanjye. Uranyumvise? Ibyo bavuze byose mu izina ryanjye nzabisohoreza kugira ngo izina ryanjye ridatukwa. Niyo baba arahagaze bakadaho ngo Imana iravuze ngo iguha ndeka tuvuge imodoka cyane dore abantu benshi turazikunda cyane Imana igabije Davide ubonye indege ako kanya dragit biravuzwe bivuye mu kanwa Imana izabisohoreza kugira ngo izina rye ritagira gute ridatukwa. Ariyo mpamvu ujya gusanga ugasanga abantu benshi bari kuvuga ngo none ngo twarahanuriwe ngo twabwiwe iki n'ibiki weho nubyizera ntukore icyaha Tayita nandika kuri iki kiganiro uzi Tayita ntibwandikeho yego nandikaho ngo Davide ngarize agura indege cyane David turi kurema muri no minsi turi kurema tumaze iminsi cyane kandi ubyumve cyane tumaze igihe kirekire twaravuganye n'abantu abantu bakaza kuvuga ngo Imana yavuze ugategereza ugaheba nta kintu kinzanye ahanga nje kubwira abantu ngo tugeze igihe cyo kurema kwebwe ku giti cacu twebwe nge Tayita nayibonye ndandika ngo David yizereye mu kiganiro cyane ahita abona amafaranga yo kugura indege cyane David tureme mureke tureme tuvuga ngo tugiye kurema uyu munsi ugiye nufukane ku gitanda cyawe nta muntu muri kumwe bize kujyoha neza yego bwa mbere mu Rwanda yego habonetse umuntu wizeye Imana ugiye kugura indege ku giti cye kandi koko ndabyizeye David nanjye ndabyizeye indege ndayigura vuba David nanjye ndabyizeye yitungiye muri iki gihugu David ako zatungiye muri iki gihugu ndabyizeye umva David njewe uyu munsi ndabyizeye njewe uyu munsi nabyutse kandi uka mu gitondo ndi kwirema mama kuvuga ngo sinzongera kugenda n'amaguru cyane ndi kwirema mama kuvuga ngo nje nkeneye moto yo kugira gute yo kugenda kandi ugiye kuyigura nabiremye byanarangiye urayigura ryari mwa David nje ndagura moto tuvuye hano mu kiganiro ahubwo umuntu we barazabaje kubwiriza ahantu ninjira saa yine ninjiye saa yine umuntu ahita ambwira ngo ngo kwakesheje mpita ambwira ngo reba ku nkweto ahita ambwira ngo Imana iguhe moto kuvuga umunsi kugeza na bugingo n'ubu naje moto narayireme nukurema nutarema rero uzasigara inyuma nk'ikoti ahubwo mureke tureme mutuye naguhanurira uhita wumva ko ibyo aguhanuriye ufatanye nawe kubiremo ako kanya dore ko umuntu uzaza mwira ibintu byiza by'Imana bivuze mu izina ry'Imana nzabyemera arega none se David reka nkubwiye twese ntago twavuga ibintu bimwe ukureba mu bayobozi yaba mu matora n'amadini yaba mu matora ya leta buri muyobozi afite icyo agize gute ashinzwe n'Imana rero mu bakozi banyu buri mukozi muri mukubwira abantu ngo bakarabe yego hari umukozi ushinzwe kubwira abantu ngo mwinjire mwegera ameza hari n'ushinzwe kubwira abantu ngo ni murye hakaba n'ushinzwe kugira gute kubigabura abakozi twese rero ntago dushinzwe akazi kamwe imbere ya data buri wese afite akazi agize gute ashinzwe uyu munsi naza nazanwa n'akazi ko kubwira ngo njewe nje kurema njewe nje kurema ibyari byaranze kugira gute kuremeka hari umuntu uherutse kumpamagara mwe ngo mutoni ba benshi baranampamagara nka David ngo David ni karame ntabwo David ntitwa Claude ngo nta kibazo ariko ngo buranga ubwo wabo bahaga David ngo urimo kuvuga ngo Imana iramubohoye ngo numvaga ari njewe kandi byahise birangira urumva David rero Imana uyu munsi kuremere nawe igira icyo igukorera tutaragera ku musaraba ukimara kumvira itangazo usanga tugiye kujya ku musaraba izera muhita wizera tuzahagere tugiye kuri turayariko ubundi hasigaye urwishyurimo twimanuke ubundi niko bimeze abisi batwika umva David abisi bari gutwika bamanuka ariko abijuru twebwe turi gutwika turi kuzamuka twagira tukahita twiza imanuka nuko tukimanuka n'ibisubizo n'abenegi kugira ngo twike ibyatugoye cyane rwose twagejeje tukimanuka n'ibisubizo David niko bimeze niko bimeze ariko reka nkubwire turi iminsi turimo ni iminsi yo kugira ngo abantu benshi aka kandi ibuka nigeze no kuvugaho abantu benshi bafite ibikomere hano mu mutima buriya uyu munsi niba umuntu asitaye akagira igikomere kugira ngo kizakire ni uko azahura n'umwomora yego ariko umva ikibazo dufite ari akantu gatoya nakukumvira none David uzi kugira ngo umuntu akuroge namara nk'umwanjye
haza nkaguhuburoze warwara kabari nagiye gufata nkujyana kwa muganga kandi je wagize gute wakuroze ubwo burozo uzabukira naka nago wabukira kubera se uraje gukira nkakongera ubundi waje gukira nkakongera ubundi waje gukira nkakongera ahubwo nababwiye ngo je watuje kureme byanze kuremeka imana ikurinda kurwazwa n'umurozi wagize gute wakuroze kuko uyu muntu wakuroze nakurwaza ntago uzakira imana rero abadukurikiye ibarinde kurwazwa nuwabaroze inurwazwa nuwakuroze ntago uzakira ariko data wa twese utameze nk'abantu we azi gufata umwanzuro agahita avuga uyu muntu niwe wakuroze ntago ndakomeza kugira ngo mukomezanye urugendo akagukura mu nzira tukikomereza yego ari bintu shaguca. Yes, mutima turagushimye cyane kubwo amagambo dutangije. Tubwira abantu bakomeze bitabiri gahunda kujya ku musaraba. Nyabonekanye nta amafaranga mbatse kugira ngo mujyane ku musaraba. Yego, oya David nta. Atagiye abantu baza kurwitwaza nk'amafaranga n'iki n'iki cyoka numva umutima wawe bigwata. Urumva ari kujya nyimana gusubiza ibyo bintu bikore. Waca kuri mutuye cyangwa se no kuri arine cyangwa se nandi ukasha ukavuga ati wakoze ibima. Yego. Kugura amazi muzanywera mu nzira. Nge oya. Ariko nawe tukwatse nawe tukwatse. Nanone da. Ubwo se uzabikora. Ndafika nkubwi. Eh, umva impamvu bino bintu bivuze. Yego. Hari abantu bari kwaka abantu amafaranga Imana yanyeretse ko ngomba kujya gusengera mu butayu. Yego. Ibyo ni ibiki? Uvuze akantu nangiye kuvuga. Davide, umuntu ahetse kuzi wanje. Ngira ngo warahageze. Ariko nubwo wahageze nawe ntago watembere wanje mu rugo. Umuntu ahetse kuzi wanje bari abantu batatu. Noneho bari kuza bari batatu na nuwakano bayoboye ubazanye bavuye Kigali noneho bagiye kugera iwanje basanga ndimo gusengera umuntu wa muntu nari ndimo buhanuzi imana itimbira ngo mu mbuga hari mbabantu noneho rezo zabo nzifata bakiri hehe bakiri hanze nari abakubita amaso ubuhanuzi bwabo mbutanga bari hehe bari hanze baba hanze ndi kubahanurira bari hanze ntarababona aho bangereyeho rero barapfukama ndabasengera barangije nta muriro w'amashanyarazi urumva mu mucyari wacu nta amashanyarazi njyewe none se urino misi abantu bakubwira ngo barambuze aravuga ngo njyewe nari mfite umuriro bisanzwe ariko umuntu yantije arawutwara niyo mpamvu nakubwiye ngo ntago mperuka nsigaye ndi mu kizima kubera telefone nyine y'abantu bamwe barambuze abandi iyo mpamvu y'umuriro noneho arangije afata telefone afite arakongeza arambaza ngo kubera icyo ufite iyi mpano ngo ukaba uri utuye aha hantu ndavuga oke kuba mpatuye rero ni isaha nje itaragera gute itaragera ngo ni uko ngo ugatura mu byondo ngo ugatura mu mucucu ndavuga ngo ni isaha itaragera gute itaragera ahita avuga ijambo rikomeye arambwira ngo nkurikije impano ngusanzemo nkurikije uburyo umpano uri utarandeba mu maso ngakurikiza ibintu umbwiye nibyari byanzanye byose ukabivuga ntaragira gute ntarapfuka amahanga ntago nkiraye ndatashe ndizeye ko ibyumbwe bizagira gute bizasohora David ubu ko nagiye kubutahirwa amagara mbwe nja mu bukara arambwira ngo nta nundi muntu nyanaya njana nundi mudamu ahani Musanze atuye hano mu rwego rw'umujyi wa Musanze uwo mudamu twajanye turajyana tuje mu bukwe rw'amagana arambwira ngo ugomba kuzira mu bukwe nagiye kuwa kane ubukwe buba kuwa gatandatu no ku cyumweru nta kuwa mbere arambwira ngo ugomba kuza ako kanya imana ihita ibiremera bikora rero impamvu akabazo warumbajije mvuga ngo kubera icyo abantu bari kubaza abantu amafaranga ngo babagire ku misozi ndafite kamubwira njyewe niba nayo mpamvu hari nasubizwa kandi ntubimbaze kubera icyo imana niba yaraguhaye impano yikoresha nk'uko imana yagize gute yagiguhaye icyo ukora numpamagara uti mvuga nimero ya hugure fanta David nimero nzaguha n'umutima mwiza kandi vuba vuba byihuse ariko kumbwira ngo nzajya ku musaraba kuba nkajya kuva iwacu kugera ku musaraba nkagenda nkanagaruka ni ibihumbi 200 n'amafaranga 400 by'amafaranga none ndari nakubwiye ngo nabuze tiki njyana ku musaraba ngo none nyoherereza tiki oya David ndagenda nkuheke n'icyifuzo cyawe hanyine wowe niwumva ukeneye kungurira fanta uzayingurira iyo yo nzi sinanakwirwa ndavuga ngo ni norese uyampaye nayanga ntayashyikira rero niyo mpamvu abantu bareke kuja kubesha ngo imana yambwiye yagusubiriza ku munsi mu butayu no mu rwego rwawe yagusubiza bivuze ngo abantu bari guhura n'abo bantu bakabaka amafaranga ntimuyabahe David biranambabaza cyane mperutse kugira umuntu ntago ndamuvuga izina arasa nyine turasengana nagiye kumva numva nyuma y'amateraniro numva abantu bose bari kurira ngo mwamuhaye icumi n'undi amafaranga menshi cyane ndavuga ariko mpana kubera icyo aba bantu baza bakaca abantu amafaranga
bakayaba kare kuko ntawa yamwima yaguciye n'ubwo narya yaguca wahita utekereza ibazo ufite ugahita wumva ko urasubizwa ntago amafaranga ariyo garakemura ibibazo ibazo bicemurwa n'Imana rero ngewe nubwo naje nka gusengera hanavuga ngo Imana ikushubije guca navuze inyuma ngize gute imbwiye ntabwo rero kuzavuga ngo mpa amafaranga oya icokora nkuko David abivuze shora utekereza turone kare ngaho mutazajya ku musaraba sibyo ese azagenda n'amaguru ese nta maza azanywa ibyo wabitekereza ukaba wavuga uti wenda okereka mugure fantagire gute ageje ibyo byo birashoboka ariko abantu bari kubaca amafaranga rwose aha amanza duciye ariko yesa ari kandi azaca imanza ya ibyo barimo yego cyane David yes mutuyireka tukushime cyane ndakeka tusohora n'abantu ibintu byinshi yego ndagira ngo twigiye mu ijambo ry'Imana muri minota mike yadusigaye tutayirenze wenda nka 20 yego sinzi nayo nibigeze yo birategwa n'ingenzi gukoresha yego David kugira ngo kisoze kigano cacu cyangombwa no kutwa dutamukije ijambo ndabiza abantu bankurike bakunda ijambo cyane David ibi ngibi byose ushobora kuba batana bikurikira ariko bakabajya kujama akavuta cyane yes ndabanye banandika ngo umwanya w'ijambo tuje tugira muremure nce tugira muremure batyanze muri comment barandika cyane ati umwanya w'ijambo mujye mugira ariko nayo nashaka kubinoza ngingira umwanya w'ibiganiro mfate n'umwanya w'ijambo ngeko mfate ijambo ryonyine n'ikiganiro gushye turukubwira abantu kubabwira wenda ibintu babiki bakeneye kumva tufate n'umwanya w'ijambo cyane kuko mbafite ibintu byinshi nshaka kubabwira ah kuko kubabwira wenda urugero mbahaye nk'ibintu nshaka kubabariza yego ninde uzurupfu nuza Herode yapfuye ah no kuvuga ngo urupfu Herode yapfuye abantu basaba barukwabo ariko urupfu Herode yapfuye nshaka kugira ngo kugira nuba ngo Herode urupfu yapfuye ushobora guhita usoma wajya gusoma igitabo bitewe n'igitabo wemera ugasanga bamwe ari kukubwira ngo yakubiswe urushi sikora sibyo David tuzabisobanura tubabwira ko Herode ageze gute yapfuye ariko urukumba ko urupfu Mariya yapfuye si saba mu bitabo David nanone nta wapfa kumenya aho urupfu Mariya yageze gute yapfuye aho tujya mu rupfu rwa Mariya kandi bibiriye ntabwo ahantu hagaragaje urupfu rwa Mariya niho hakeye none se nyine ibyo rero nibyo bintu nshaka ngo muri iminsi tuzabiganira urupfu Yosefu yapfuye ntarwo baba ntarwo asoma muri bibiliya harwo asoma muri bibiliya nguru mira sirura hari nakoze cyane ubwo nabisaba kugira mu bitabo byinshi mu bindi bitabo kugira ngo urushakishe ubone kuzugira gute urufuga ariko urumva ko mba ntekeze ibintu cyane oya ni byinshi ni byinshi ukabaza uti ibintu byagenze gute ngira se wa Abraham nako ndise litera ari byo ngo mbako nawe usomye bibiliya Ndagize ndabivuga kaze hari ibibazo byinshi ubundi abantu bagakwiye kwibaza ubundi bagiye kuvuga ibisekuruza bya Yesu yego bahe bavuga ngo Yesu mwene ohera kuri Yesu mwene Yosefu mwene Dawidi niko ubundi kandi bibiliya yanditse ngo Yesu mwene Dawidi gishitse cyo mu muryango wa Dawidi sibyo bakavuga ngo Abrahamu yabyakana akabyarakana akabyarakana okay Yosefu akaba mugaba Maria akaba nyina wa Yesu kuva kuri abana kunuza kuri Dawidi kugira kuri nuza kuri Yesu ngo harimo ibisekuruza bingahe 14 ni 14 ariko urukumva ko ntabwo utari isomye ngo ubwe theology ntabwo wahita ubisoma ngo bisobanure anariyo mpamvu abantu rimwe na rimwe ujya kuba nk'umuntu arasomye ukumva asomye inkuru ko ayisobanuye sikugize gute sikwiri anariyo mpamvu uzabirebe abantu benshi ahita asoma wa murongo umwe ashatse kuvugaho ubundi mu bintu ndi gutegwa nshaka kuzajya nicaza abantu nkamwe nkabatu gutya yego nka gutya turi kuganira gutya ngahita ngubaza ngira ibisekoza bya Yesu yego yego ubwo umuntu agahita ajamwe muri Matayo akabisa none ngahita ndeba nk'umuntu nka Natani nawe mu gisekuza cya Yesu ngahita ngubwira ati mbwira urupfu rwa Natani yego ariko bibiliya ntabwo yarugaragaje bibiliya ntahaye aho ngaho ngahita gutuma ati genda ujya kunsomera uzaza ubimbwiye nyine aho ngaho nyine umuntu ahita ajya gufata ibitabo agahita asoma kugira ngo azagaruke akigize gute arabivugaho urumva ko ndabategura ibintu byiza abantu badukurikiye cyane abantu badukurikiye mwishuwe byinshi mushaka mwakora subscribe kuko hari ibyo tudasobanukirwa neza ngo guhamagarwa kwa ruka ndego bundi ruka yahamagaye ute nta muntu ushobora kumenya ngo ruka yahamagaye ute sibyo ko tumusoma nuko umusoma bisanzwe ariko nanone usomye ibitabo bye bahita bakubwira uko ruka yageze gute yahamaga kandi batubwira ko ruka ariwe muntu w'umunyabwenge akoze akubwira menye ushaka kunjana ruka niwe munyabwenge waruhari
sibyo rero ariko ntago batubwiye ukuntu yagize gute yahamagawe abyo ngibyo nibyo nshicara kandi ibyo ngibyo nukwicara ibyo ni bya bintu twiga ngo tugiye gutegura ubundi abantu ni babiri mu ijambo ry'Imana hari umwigisha w'ijambo umwigisha w'iki w'ijambo hakabaho nuje kuvuga ubutumwa bwiza kuko umuntu aravuga ati njyewe ndi umwigisha w'ijambo undakaza akabwira ati njyewe nje gutanga ubutumwa bwiza uje gutanga ubutumwa nuje kwigisha ijambo baratandukanye umuvuga ubutumwa n'umwigisha w'ijambo bageze gute abo ni abantu babiri batandukanye ubwo rero umwigisha w'ijambo mu mutwe ahubwo ati zakaye byagenze guca na guca yurira umuvumo ajana nyuma yo kurira umuvumo byagenze guca nyuma yo gutanga bya bintu byamuje aje kukwigisha ugashira he mu mutwe ariko ubu butumwa bwiza aza kuguha ibyo Yesu yamuhaye ako kanya kuvuga wenda ikintu muri bibiri ivugaho ariko nabwo si bose intumwa za Yesu igivuga sinagi bisobanura byose imizi n'imizi yego urumva ko mbafitiye ibintu byinshi nzajya mbagezaho ahubwo bakwegere cyane anyegere cyane abegere cyane cyane bambaza abacamanza ati bacamanza bari bameze babayeho ute ni gutya ni yego dawe uteza ndi nyamwe ati dawe sinshaka kubaza gukwepa mu kiganiro oya nje nta nagukwepa nkamubwira uzankwepa mutu dawe nje nta nagukwepa nkamubwira impamvu nta gukwepa nje bisaha kwisaha simvuge muri uyu mugi wa Musanze we nanga si baci burera nanga semvuge he aho wampagarika hose nje nabivuga wavuga ijambo ry'Imana nje ndi umuhanuzi kandi twemera ko umuhanuzi isaha ku isaha ushobora guhagarara Yesu akaguhishurira kimwe nuko ahagarara ahantu ukava atagize gute ataguhishuriye yego niyo mpamvu rero narakubwiye ngo nje ndi umuhanuzi sinzi igira mbihakana sinzi nshobora kukwepa mu kiganiro rero ikibazo cyose wambaza kandi nakubwiza ukuri ahubwo iki kibazo mbajije ntabwo ndasoma ngo nkimenye ko ndacara umunyeshuri ahubwo reka nje kugisoma ngishaka ubutanzagira gute nzakikuzanira ariko sinshobora kugukwepa abyumvishe akumva ibintu ndi kubategurira oya uri umunyabwenge ariko n'ubundi bazankwepa abantu bamwe nyine harimo abazagukwepa babandi nyine bahora mu gipindi bazagukwepa ariko twebwe narakubwiye ngo twebwe aka kazi turimo tukarimo ariko turi n'abantu iwacu tata rero ntacu yaduhisha hari n'ibindi bintu wenda abantu bajya bagira tuhere mutangiriro harimo ibintu byinshi abantu batagenda basoma ubundi ninde muntu uzi anuza Adamu na Eva ngo bapfuye ryari ntawe noneho icyo kibazo bashije abagisubiza abantu bagisubiza nibo bake tuza Adamu na Eva bashirwa mu ngobyi bakora icyaha turabizi tuza Adamu na Eva bakora icyaha tuza Adamu na Eva Imana bavuma ababyarana umwana wa mbere bakabyara wa kabiri turabizi bagahini na babiri sibyo ariko nta muntu ushobora kumenya batubwiye urupfu rwande rwa abiri sibyo siwera agambanira gahini niwe wagambaniye abiri aramwica urakoze cyane urwo turaruzi ukuntu byagenze ariko gahini ntabwo batubwiye ibyo abari barabivuze nyine yicwa na gahini ariko abari ushobora gusoma ukabikurikirana kuva nasoma bibiri ni nibwo bwami bakwaje ikibazo uti mwira urupfu rwa Adamu na Eva ndagufashe ahubwo agira umuntu wandika muri komenti sibyo atubwira urupfu rwa Adamu na Eva byagenze gute kandi ariko Imana ni nyabwenge David kankubwira hari abantu Imana itarekura kandi hari n'ibindi Imana itashobora ko ntabwo agomba kuvuga ibintu byose kimwe nk'uko uyu munsi abantu twese tuvuga ko Mose yapfa ariko ntawuzi Mose aho bamushinguye nta nubwo tuzi urupfu nawe yagize gute yapfuye ariko niyo mpamvu tugiye kuzashaka tugashaka niba hari ibitabo bisobanura natwe tuzi tubabisobanura kandi tubibura tuzaza ibitabo bisobanura birahari ibyo ngibyo nibyo tugiye kuzabasa ibitabo bisobanura birahari ni nayo mpamvu iteka kwite David none hongereka nkubwire niba ari ikintu nshaka nuko buriya hagize na kakantu ndavuge David hagize umuntu umwe naramutubuye ubu uyu munsi njewe ndakwishuriye nja kwiga toroje mana David we nahita nja kwiga toroje kuko mbaje kugira ngo menye ngo mbese iyi nkuru ejo kugiye kubwiriza warangiza kubwiriza bakakubaza hari ahantu ubwiriza bazamura ikiganza ngikubajana mu kigana ariko niyo mpamvu abantu babwiriza niwe bana babaza ngubu niho bamubise mizera mu kigana bavuga ati ariko nyibwira ubundi Adamu na Eva bapfuye bate none wamenya gute menya bate ntabwo nkubeshe ni ubwa mbere nabyumva ni nico kibazo ni naho mfunguye mu mutwe ahubwo ubu ngubu ugiye kubishaka ngushake kugira ngo abimenye
umukumva ngwende umushoje ngo kubwiza ukavuga ati ngo ngufite ikibazo nambaza ngo umuntu ahisa koze ngice kibazo kahita ugiye ndimo kahita ngo nabako ngo wituzungerera da kandi abavuga butumwa benshi abagisubiza nibo bakeye eh arabwa nabagiye kwandika mwandike muri comment mujye mudu ibitekezo ngo gutegura ibintu byiza eh bandika muri comment noneho nuwabo yarize yarasomye iki gitabo yaje muri comment agahita tubwira ati muzasoma hani ho zabisanga nabyo byadufasha natwe tukagira ubwenge kuko natwe ntabwo sinatwe kwenye n'abadukurikira mwabantu mwe David uyu munsi hari icu umuntu yakwigisha nawe ukagifata natwe turi hano ukabona umuntu arananditse ati urabwirije ndafashijwe numvise kare njubwiye ariko nanje aco ngukeneye nyamara wanditse muri comment agahita uvuga ati hari ahantu wavuze guca ati kandi ni guca bituma nsoma ubutasi tugira ko ryo kose yego yes reka twakire mu ijambo ry'Imana ikigeregeza kwize mu mutima wawe anangiza gukirana n'Imana tugiye kumva ijambo ry'Imana muri minota mike ya minota 20 ntayipunguje noneho muri turi kubaza ibi bintu sinzi ariko reka twakire mutuye ni karibu mu ijambo ry'Imana urakoze cyane Imana iguhereza umugisha David ndagukunda nanjye ndagukunda cyane kandi Imana ni mu kazi kandi ni mu kazi ku buzima bwacu Imana ni mu kazi ku babyeyi Imana ni mu kazi ku bakobwa Imana ni mu kazi kuba papa, Imana ni mu kazi kuba sore. Buri muntu wese dukurikije ukuntu arimo gusenga, dukurikije ukuntu ari guhamagara Imana ku giti cye, icyo nzi neza nuko Imana iri mu kazi. Anje kubwira abantu ngo uyu munsi tuje kurema. Tuje kurema kubera ko igihe cyarageze, Imana ibona ko isi itagomba kubaho yonyine, irangije irema umuntu, irema inyamaswa, irema umuntu. Irategeka imaze gutegeka byose bibaho inyamaswa zibaho ibyatsi biramera ibyo byose biba ariko igeze ku muntu ngo iritonda irangije irarema rero nabwe ngo rema igitangaza kubera ko umaranye iminsi agahinda umaranye iminsi ikibazo uyu munsi Imana ikuremere natwe tuje kurema Imana tugirire neza reka rero tuze gusenga Imana twinjire mu ijambo ry'Imana kandi ntekeze nashidikanya ko udukurikiye hari hose nutizera naco biri butange ahubwo wowe wizere tureme igitangaza izere tukuremere ubuzima kuko niwizera urapfukama ku buriri bwawe upfukame muri salo y'iwawe upfukame mu kazi ukora ubwire Imana uti uyu munsi nanjye ndaremye byanze kwemera byongere byire gute byongere byemere Mana tugushimiye ineza n'urukundo watugiriye wabanye natwe waturinze kuva mu gitondo kugeza amasaha uri kumwe natwe izina ryawe nirishimwe ijambo ryawe ryatubwiye ngo babiri batatu nibaterana uzabana nabo natwe duteranya turi umubare muremure kuko hari abadukurikiye kandi data twese buri muntu wese kucifuza afite turashaka kugira ngo uyu munsi umureme igitangaza gifatika kugira ngo izina ryawe rishimwe ngakora icyo ugomba gukora uyu mwanya ntaba ari twagwe izina ryawe rihabwe icubahiro tugirire neza mu ijambo kandi ubana natwe muri umwanya mu izina rya Yesu amen mare tugire neza rero reka dusome ijambo ry'Imana turi buze gusanga muri Mariko ibice bine turi buze gusoma umurongo wa 39 Imana tugire neza ndetse turasoma no muri Luka ibice 18 umurongo wa 27 Imana mwishiru ibane natwe reka dusome mu izina rya Yesu ijambo rivugufiya cyane riravuze ngo akangutse acyaha umuyaga abwira inyanja ati ceceka utuze umuyaga uratuza inyanja iratungana rwose amen reka twongere dusubire muri uyu murongo haravuze ngo akangutse acyaha umuyaga abwira inyanja ati ceceka abwira inyanja ati ceceka utuze umuyaga uratuza uratungana rwose Imana tugirire neza noneho Luka 18 umurongo wa 27 haravuze ngo arabasubiza ati ibidashobokera abantu bishobokera Imana amen twongere dusubiremo uyu murongo ibidashobokera abantu bishobokera Imana amen Imana tugirire neza rero yewe udukurikiye aho herereye hose aho wicaye ibyo urimo byose ijambo rivuganye natwe nangwa si Imana ivuganye nawe ngo iyi nyanja ikuri imbere iki kibazo umaranye igihe uyu muyaga uri imbere yawe bigishwa ngo bari mu nyanja ariko bari kumwe na Yesu noneho Yesu ageze muri iyo nyanja ngo yiryamiraho gatoya arabareka arabasiga kandi ntiyabasize ngo agende ahubwo yagiye gatoya yaje ngo byori gatoya aje ahantu arihisha haleluya haleluya Imana itugirire neza ngamaze kwihisha aribaza afatireka ndeba abo bantu nubwo yaragiye yarabizi neza ko ibintu birabaho niba narabiteguye niba ari ubizi Imana itugirire neza ngo arangije ngo arababwira tumva
gupfa uyu munsi wa none nubwo mwose twagendanaga aratekereza mu mutwe wati ngiye gukora akantu ndebe ko abantu banyizera mane tugirire neza ndakwinjije kugira ngo izere uyu munsi izere uyu mwanya tugiye kurema ibyanze kuremeka tugiye kurema igitangaza gifatika apana ico wari ufite kuko akimaranye igihe gito kiragenda uyu munsi ratuje kurema igihoraho tuje kurema igitangaza kugira ngo izina ry'utakare habwe icubahiro Muntu yarambajije ngo ni ukubera iki iyo mubwiriza ngo muvuge abantu cyane ndamubwira ngo umva yigo satani aba mu muntu ndetse n'imana ikaba mu muntu uzarebe iyo arufite ikigeragezo wenda kideni kavuga k'akantu noneho ugahura n'umuntu akaba aguha amafaranga ukishyura ideni iyo rero ugeze mu rusengero ujya gushima imana nagushimaga ngo ndigushima imana nahuye n'umuntu Mani tugirire neza uravuga ngo indi gushima imana ngo nahuye n'imana iri kugenda haleluya mani tugirire neza nyine wahuye n'umuntu aragutabara uhura n'umuntu aragusubiza uhabwa cha the star a bonus star uhabwa cha kindi wari ukeneye uhabwa cha kindi urangije mu gushima imana rero ntabwo washimye ngo uvuge ngo ni gushima umuntu twahuye ngo nahuye n'imana mani tugirire neza wanagera mu nzira none wahura n'umuntu aragukirira nabo uti nahuye na satani umuntu harimo ibintu bibiri umuntu harimo imana akabamo na satani ariko twebwe icyo ushatse kuvuga kuki dushatse kuba kuri uyu muntu kuri uyu mwana w'imana wigisha umuntu arangije ngo agenda n'abigishwa mu nyanja ngo agezemo araryama gatoya agezemo arasinzira ngo asinzire umuyaga uba mwinshi inyanja irahorera mani tugirire neza hari inyanja iri guhorera hari umuyaga uri guhorera hari ko ijambo riravuze ngo yesu amaze gukanguka Yesu agarutse mu byawe aje guturisha inyanja aje guturisha umuyaga heto de star bevo ekado star uyu muyaga ufite iki kibazo kikuriho Yesu aje kugiturisha ibi bigeragezo ufite Yesu aje kubiturisha umva nubwo ubabaye ihangane mu babaro n'uwigihe gito Nijoro naryo niryigihe gito ndirira kenshi muri yisi ndimo ariko nuko ntarabona Yesu hazaba wigi tonda gihoraho nibwo ntazongera kuri rukundi hazaba wigi tonda gihoraho nibwo ntazongera kuri rukundi toke dosta Yesu aje gutanga igitondo nubwo ubuzima ribwi nubwo ubuzima bwishe nubwo ubuzima ribibaso ariko Yesu aje gutanga igitondo Yesu araje arakangutse aba wicaye umva ko Yesu akangutse Yesu yarasinziriye mu byawe mu bibazo byawe Yesu yarasinziriye mu rushako rwawe Yesu yarasinziriye warashatse ariko wabuze amahoro Yesu yarasinziriye uyu munsi Yesu arakangutse mane tugirire neza Yesu arakangutse aturishije inyanja y'ikibazo aturishije inyanja y'ikigeragezo ikibazo wari ufite Yesu arakangutse aje kugiturisha mane tugirire neza kandi mane tugirire neza kandi mane twito ndakwinginze kugira ngo uyu munsi wa none wizerane nanjye wumve ko iyi nyanja imaze gutuza akangutse acaha umuyaga habwira inyanja ati ceceka uyu munsi ducecekesheje iki kibazo canze kukuvaho uburwayi bwanze kukuvaho uyu munsi ndategetse mu biganza byacu Yesu yashyize mu butware ubu burwayi bwanze kukuvaho uyu munsi ndacecekesheje ni buceceke mu izina rya Yesu iri deni umaze igihe kirekire uruzi ubwishyu rirasakuje rikubujije amaho uyu munsi ndacecekesheje kuko mu biganza tole bawa si de vode sta mu biganza byacu Yesu yashyize mu butware ndacecekesheje mwiri deni byongere ceceka uyu munsi uko yaturishije inyanja uko yabwiye inyanja ngo niceceke uko yabwiye umuyaga ngo ntutungane ibi byose urushako rwawe rwaranze nibitungane uyu munsi turabiremye uyu munsi nawe uhure n'umunezero uyu munsi uhure n'igisubizo cyawe uyu munsi uhure n'amareka wawe maze wodeba ijambo rya nyuma twari dusomye ni ijambo rivuze ngo ngo muri Luka ibice 18:27 ngo arabasubiza ati ibidashobokera Imana ibidashobokera abantu bishobokera Imana ibidashobokera abantu bishobokera Imana ku bantu nta kintu wabona ko
byakumarira aba bantu vita nk'incuti muri kure kubona nacyo bakumarira ariko bidashobokera abantu imbere y'Imana birashoboka ibyo urwaye ukurabwanze wowe uturambike ikiganza kuri ubwo burwayi wumve ko imbere y'Imana birashoboka kigerageza ufite ibidashobokera kuri ibidashobokera abaganga byananiye abaganga byananiye abanyabwenge byananiye ikintwari umva reka nkubwire ibidashobokera abantu ku Imana birashoboka abantu bafata umwanzuro ariko bamara gufata umwanzuro n'Imana igafata umwanzuro abantu bava ngo uyu munsi ntuzawurenza ariko Yesu akabana nawe iyi minsi baguhaye ukayirenza ibidashobokera abana b'abantu imbere y'Imana birashoboka ese n'ijambo muri zaburi avuga ngo ushingure icumu mu ntagara winimira abangenzi uyu munsi uwiteka Imana ashingure icumu mu ntagara yongera yinimira ibiri kukurwanya yinimira ibiri kuguhiga aba baguhiga aba bakurwanya pewaside enevoje zive ekiyadositaye mani tugirire neza wumve igitangaza cy'uwiteka wongera wumve ko Imana iri kumwe nawe wongera wumve ko uwiteka Imana ari mu kazi kuko uyu munsi Imana ukiye kuza mu kazi wawe je guhagarika iyi miyaga niryo jambo mfite je guhagarika iyi nyanja iri imbere yawe wumve ko uyu munsi Yesu aje kukuremera turategetse turambitse ibiganza kuri ibintu byose byaguhigaga ngo uyu munsi bituze nibimara gutuza wakira igitangaza cy'Uwiteka Imana tugirire neza kandi Imana ikomeza kutwambika imbaraga wumve ko nta na kimwe kidashoboka Imana tugirire neza tugiye gusoreza muri Yeremiya 33 umurongo wa 3 turavuze ngo nabaza ndagutabara mwereke ibikomeye biruhije utamenya amen tabaza ndagutabara mwereke ibiruhije utamenya mani tugirire neza uyu munsi tugeza mu gihe cyo guhamagara isengesho tugiye kubwira Imana ngo dufite imiyaga tugiye kubwira Imana ngo dufite inyanja tugiye kubwira Imana ngo hari ibyaturuhije hari ibyakugoye umva rero mubwire kureka icyaha byarakunaniye reka nkubwire ngo wasenze uhura n'abahanuzi benshi ntabwo wigeze usubizwa uyu munsi tugiye kuvuga ngo ibidashobokera abantu imbere y'Imana birashoboka kuko twemereye ko nitugutabaza uzadutabara rero nako turatabaje natwe duhatabaje uyu munsi turatabaje ku kibazo cyawe duhamagaye Imana ku kibazo cyawe duhamagaye Imana umva ibyo byakunaniye abaho baheze muri gereza duhamagaye Imana ngo igeremo irekure aba bantu duhamagaye Imana kugira ngo igendemo yongere igire icyo ikora abaho baheze ku bitaro duhamagaye Imana ngo igende ibikore icecekeshe uyu muyaga witwa uburwayi Imana itugirire neza duhamagaye ubu bukwe bwawe bumaze igihe bwaranze Imana igende icecekeshe icinzira byongere bikunde duhamagaye marayika ngo yongeraze agere kunda yawe ibyara yongera gusetse aguha umwana igihe bacizu yaza igihe batari bazi ko nawe washira imugongo babona ushize imugongo izina ry'utakane rihabwe icubahiro tugiye gusenga shobora kuba ufite icyifuzo marange igihe kirekire shobora kuba ufite inyanja ikuri imbere wumve ko iyi tariki Yesu ritakangutse arakangutse akanguke ku burwayi akanguke ku ideni akanguke ku bukene akanguke mu kwambara ubusa akanguke abana babuze ubwenge akanguke akugarure ibyabo byagiye Imana tugirire neza reka dusenge Imana weho unyegere wegere imitima nanje dufatanye umva ube maso mbe maso dusenge tubwire Imana ngo wamana we iyi nyanja riri imbere yacu uyihe gutuza no guceceka reka dusenge kandi Imana ibaheruze umugisha murakoze nimwakira ijambo ry'Imana sonne eta ya sidebo evo destasikre jazive ekiadosta bantu baheze mu butayu ariko data wa twese harimo aravugana nanjye ngo aje gukura abantu mu butayu bantu bari gutembanwa n'amazi batagakwiye gutembanwa nayo ariko uyu munsi data uri mu ijuru araje aje gukura abantu mu nyanja aje gukura abantu mu ruzi uri kubatembana uko yabigambiriye niko azabikora izananiye abantu imbere y'Imana birashoboka kwagambire kukurengera niko azakurengera kwagambire kutabanika azagutabara tugiye gusenga Imana tugiye gusenga fata umutima wegereze hafi wumve ko inyanja y'ikigeragezo wumve ko inyanja y'ikibazo wumve ko uyu muyaga ibyananiye abantu imbere y'Imana birashoboka Imana tugirire neza kandi Imana ikomeze kutwitaho reka dusenge mwegire hafi ugize hafi umutima wawe ubone dusenge ko David abivuze nimero yanjye ni 071 21 38 132. Amen 071 21 38
ijana 32. Ntabwo njangira ingeso yo kubura ku murongo teretse ubu ngubu umuriro uri kujya urantengwa kuko ikibazo cy'umuriro mfite ariko nzi neza ko njya mwingerageza nkaboneka wanyandikira kuri WhatsApp wanyandikira kuri message ukanampamagara nta kibazo ndaboneka Imana duhana umugisha adusenge Mana tugushimiye ubuntu n'imbabazi byo tugirira twe ukadukomeza muri mbya yavuze ngo kubana nawe iteka mwijuru mwabidutera umuneze aba bantu badukurikiye reka babane nawe muri iyi si kuko atubwiye ku isi nitugira amahoro n'umutekano tuzahaba nk'ababa mwijuru rito kandi rero uri mwijuru ntahura n'ibibazo niyo mpamvu ngo God is a bonus star ngwino wongera usubize abantu bawe nsengeye abafite ikibazo cy'umutwe wongera uze uturishe imitwe yabo ufite ikibazo mu mubiri ugira ibyo uturisha abarwaye amaguru baturishe abarwaye mu nda ugira icyo ukora abazi urubyaro rubahe abashonje bagaburire abambaye ubusubambike batagira amazu yabahe buri muntu wese abakeneye akazi ukabahe abo satani ari kurwanya mu kazi kabo data wongera uze ubashigikire data we fungura imigisha yabo uturishe inyanja y'ibibazo nabo bazagushima bavuga imirimo n'ibitangaza dusengeye Davide nawe umuherese umugisha kubwivuga butumwa aba yakoze kandi data wa twese ijambo ryawe ryaravuze ngo umwigisha n'umwigishwa bose bazasangirira hamwe n'agase bazagabanira hamwe nanje ndakwinyiza kugira ngo ukomereze amaboko n'umuryango wanjye kandi ukomeze kurengera igihugu cyacu uze kurengera itorero ryawe data twese nyagora ku ngoma batuzumva ko ari abantu bari gushima kubw'imirimo y'ibitangaza tuzafatanya nabo urakoze bigenze neza kandi ukomeze gutanga umugisha mu izina rya Yesu amen amen.